Haleluya. Oh, mutima wanjye unyemeza ko ndo umunyabyaha. Oh, muka wawe nawo unyemeza ko nababariwe. Haleluya. Oh, mutima wanjye unyemeza ko munyabyaha. Oh, muka wawe nawo unyemeza ko nababariwe. Turirimbane twese. Oh, mutima wanjye unyemeza ko ndi umunyabyaha. Oh, muka wawe nawo unyemeza ko nababariwe. Subira mu mutima wanjye. Oh, mutima wanjye unyemeza ko ndi umunyabyaha. Oh, muka wawe nawo unyemeza ko nababariwe. Narababariwe. Narababariwe rwose, ubundi umwana w'Imana. Oh, haleluya. Icyubahiro n'ubwiza ni bya Yesu. Narababariwe mwana. Narababariwe rwose, ubundi umwana w'Imana. Oh, oh, haleluya. Icyubahiro n'ubwiza ni bya Yesu. Narababariwe rwose, ubundi umwana w'Imana. Oh, haleluya. Icyubahiro n'ubwiza ni bya Yesu. Turirimbane. Narababariwe rwose, ubundi umwana w'Imana. Oh, haleluya. Icyubahiro n'ubwiza ni bya Yesu. Icyubahiro. Oh, haleluya. Icyubahiro n'ubwiza oh bya Yesu. Haleluya. Oh, haleluya. Icyubahiro n'ubwiza ni bya Yesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Icyubahiro n'ubwiza ni bya Yesu. Oh, Mana turagushimye, Mana turaguhimbaje, Mana turakunezerewe. Satani akomeza tubwira ko turi abanyabyaha, Satani akomeza tubwira ko tuzarembuka,
Satani akomeza atubwira ko ntaho tuzigeza. Satani akomeza atubwira yuko ibyacu bidashobotse, ariko haleluya, turagushimye Yesu, turagushimye ko Umwuka Wera nawe atubwira ngo mwarababariwe. Umwuka Wera atubwira ngo mwarabohowe. Umwuka Wera atubwira ngo muri abana b'ubugingo. Umwuka Wera atubwira ngo mufite isezerano. Haleluya, Yesu ushimwe. Mana turaguhimbaje, Data Wera turakunezerewe. Yesu ushimwa, shyirwa hejuru. Cyubahiro ni icyawe Data, cyubahiro ni icyawe, byiringiro bidakoze isoni. Rabbi vemora sheni ve glory, ransive de moria contrasfeke de mora, ransive de moria. Turagushimye Yesu ko haleluya moria de shine de glory. Turagushimye ko uri Imana yicaye mu bwiza bwayo. Turagushimye ko uri Imana yicaye mu cyubahiro cyayo. Turagushimye ko uri Imana ireberera abantu bawe. Turagushimye ko nubwo Satani abereho ukiripabiliza abantu bawe, ariko ubereho gutanga ibyiringiro. Turagushimye ko uyu munsi ari umunsi w'ibyiringiro. Turagushimye ko uyu munsi ari umunsi w'amahoro. Turagushimye ko uyu munsi ari umunsi wo kubona Imana. Yesu ushimwe. Uyu ni umunsi turi gusenga amasengesho yo kwinginga, twingingira abandi. Uyu ni umunsi turi gusenga mwami amasengesho yo kwingingira abantu bafite ibibazo bitandukanye. Nyemerera ubane n'abana bawe badukurikiye, nyemerera ubane n'itorero ryawe ridukurikiye, nyemerera ubane n'abantu bateraniye ku isi hose badukurikiye, abareba Impuhwe TV, abareba iyi channel, abareba ama Facebook yacu, aba bose mwami turasenze kugira ngo begere. Ubwo turaba twinjiye mwami muri uyu mwanya wo kwinterseda, mwami dukora intercession prayer ahangaha imbere yawe kugira ngo ubane natwe Yesu. Urakoze, ndagushimye. Abaririmbyi bararirimbye ngo Umwuka Wera atubwira ko twababariwe. Nubwo Satani bari kuvuga ko turi abanyabyaha, nubwo Satani bavuga ko dukiranirwa, ariko wowe ngo udutweza muri byose. Mana ushimwe, amaraso yawe Yesu ajya tweza gukiranirwa kose. Amaraso yawe Yesu ajya dukuraho umugayo wose. Turagushimye rero kubw'icyubahiro cyawe n'igitinyiro cyawe. Turagushimye rero kubw'urukundo rwawe. Turagushimye kubw'amaraso yawe. Turagushimye kubwo kugira neza kwawe, kandi kukomeza kutwitaho ukatugenderera. Ubuntu bwawe n'imbabazi bikomeza kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo, amina. Imana yacu ishimwe. Haleluya, haleluya. Dushimiye Yesu, dushimiye Yesu ko tugeze mu mwanya wo gusenga amasengesho yo kwingingira abandi bantu. Uyu ni umunsi wa 7 mu masengesho turi gusenga mu cyumba cyo hejuru. N'amasengesho twateguye muri Hands of Compassion Ministries, aho tuba turimo dusenga Imana, dukora ibikorwa by'ivugabutumwa, tukabicisha kuri iyi channel ya Impuhwe TV, kuri iyi channel ikora itangazamakuru n'ibindi bintu bitandukanye. Natwe tukazamuriraho ivugabutumwa ryacu, tukazamuriraho ibikorwa byacu byo guhesha Imana icyubahiro. Imana yacu ishimwe cyane. Uyu mwanya tugiye kwinjira mu mwanya wo kureba uburyo ki abantu basenga amasengesho yo kwinginga, intercessory prayer, amasengesho yo gusengera abandi, amasengesho yo kuvuga abandi. Hari igihe abantu benshi bakunda kumara igihe kinini bari gusenga amasengesho yo kwisengera, ugasanga umuntu ubuzima bwe arimo arisengera, ugasanga umuntu ubuzima bwe ari kuvuga Mana wampaye inzu, Mana wampaye ibiryo, Mana wampaye imyambaro, Mwami Yesu, akajya akanyarira ari gusengera inzu, akajya mu butayu bw'ibyumba ari gusenyera ibyifuzo bye, akajya mu buvumo bwo mu Mutara aho naho nagiye ngera, nta kindi ari kuvuga yivuga ubwe. Ariko tumagiye kureba kuri uyu munsi wa 7
karindwi ukuntu umuntu akwiriye no gusenga amasengesho yo gusengera abandi. Birakwiriye ko abantu bakwiriye kubaho basengera abandi. Imana ishimwe cyane. Wakwibaza ngo gusenga ni iki? Gusenga no kuganira na Data wa twese, gusenga no kuganira n'Imana yo mu ijuru, gusenga no kubwira Imana ngo Mana ibi nibi turakwinginze, nk'uko umwana aganira n'umubyeyi we, nk'uko umuntu aganira n'inshuti ye, nk'uko umugabo aganira n'umugore we. Ndinginga kugira ngo nawe wumve gusenga kwacu. Imana ishimwe cyane. Wumve gusenga kwawe, ugushyira imbere y'Imana usengera abandi. Imana yumve nawe ukuri gusenga. Imana ishimwe cyane, hanyuma ikugirire neza kandi Imana iguhe umugisha. Iyo turi gusenga turi hamwe n'Imana, Umwuka Wera nawe bari kumwe natwe. Ngo Umwuka Wera atunihira iminiho ikomeye, atunihira iminiho akavuga ngo Abba Data. Niwe wita ku byifuzo byacu, niwe ugenda akavuga ibyifuzo byacu imbere y'Imana. Aragenda akagenda bivuga uko dusenga, nawe akagenda ashyiramo ibirungo by'umwuka nyine, kuko umwuka ni umwuka. Muzumva kenshi cyane iyo turi gusenga tuvuga mu ndimi z'umwuka, kuko Imana yaduhaye kuvuga mu ndimi z'umwuka. Izo zidutereza ahandi hantu tukaganira n'Imana. Yari igihe umuntu asenga wenda afite ibyo adashaka kuvuga akabibwira Imana mu ndimi z'umwuka, ibyo adashaka kubwira rubanda akabibwira Imana mu ndimi z'umwuka. Imana ishimwe cyane. Ni uburyo iyo turi gusenga, ni uburyo Imana tuyegurira imitima yacu, ni uburyo Imana tuyaturira tukavuga ngo dore umutima wanjye. Imana ishimwe cyane. Umutima wanjye ndawuguhaye Mana, umutima wanjye ndawukwegereje, umutima wanjye nanjye wakire. Niko kwenteriseda, niko gusenga, ugafata ibitekerezo biri mu mutima wawe ukabishyira Yesu, ukabishyira Imana. Imana yacu ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Hari ibintu byinshi rero bituma amasengesho yacu atagera ku Mana. Ibintu bituma amasengesho atumvirwa harimo ibyaha bitihanwe, unconfessed sin. Ibyo byaha nabyo ni hindrance ku masengesho yacu. Ni ibintu bituma amasengesho yawe atumvikana, ni ibintu bituma amasengesho yawe Imana itayumva. Imana idufashe cyane. Kujya gusenga nkaza ngahagarara hano mfite umuntu twagiranye ibibazo, mfite umuntu wenda uri kuncira urubanza, mfite umuntu nabwiye nabi cyangwa se ntababariye mu buryo butandukanye ubwo ari bwo bwose, mfite uwo nambuye, mfite uwo nakubise, mfite uwo nagize nte. Icyo gihe ntago amasengesho yacu agera ku Mana, kuko iyo usenze bigarukira hariya, bigenda bigaruka gutya. Ibyo rero nibyo bintu, nicyo kintu cya mbere gituma amasengesho atumvirwa. Kutababarira, unforgiveness, kutababarira abantu. Hari igihe abantu badukosereza, hari igihe abantu baducumuraho, hari muri iyi si nyine bibaho ngo nazibana zidakomanya amahembe. Ariko ijambo ry'Imana riragusaba iki? Kubabarira. Riragusaba kugira ngo nawe ubabarire. Babarira abantu baba bagucumuyeho, babarira abantu mwagiranye ibibazo, nawe tanga imbabazi abazi gusaba n'abatazi gusabye. Imana idufashe cyane. Izindi no kwifuza kutera cyangwa se impure motives. Impure motives ni ibintu biba bikudrivinga, bigusunika ariko bitera, ari ibintu bidafite imbuto zo kwera muri wowe, ibintu biri mu ibyaha, ibintu birimo gukiranirwa. Ibyo bintu byose bitera nibyo bituma utababarirwa, nibyo bituma utanumvirwa. Imana idufashe cyane. Rero niyo mpamvu twamaze iminsi 3 yose muri aya masengesho yo mu cyumba cyo hejuru tubanza kwiyeza, tubanza gusenga, tubanza kuvuga ngo Mana tubabarire. Hari ibintu byinshi bituma abantu batwanga, hari ibintu byinshi bituma isi itadukunda n'ibindi, ariko iyo usabye Imana imbabazi, Imana yikakwezi kakubabarira, irakumva kandi uhinduka umwana wayo, iguha n'urukundo, iguha n'igikundiro. Imana ishimwe. Rero bigusaba ngo ujye wihana ibyaha byawe buri munsi. Repent, sin daily, hour even, to maintain fellowship with Christ and stay in step with the Spirit of God. Ihane buri munsi uko bukeye, buri saha ujye wiheza. Kandi ni wumva ikintu kikubangamiye mu mutima, jya ushaka umuntu w'inshuti yawe kimuganirize, umuntu kwegera umuganirize, umubwire uti ndi kumva nabanye neza n'Imana, aho kugira ngo ujye ukorera hejuru y'ibyaha, ujye ukorera hejuru yo gukiranirwa, ujye ukorera hejuru y'ibintu bitarimo gukiranuka. Imana idufashe. Tugiye kureba rero amasengesho yo gusengera abandi.
intercession, kwingingira abandi, kubasengera ni inyungu zacu. Hari abantu nabo rero babanebwe batazi no kwisengera, akumva ko hari abantu bazabasengera, ni naho bituruka abantu babaka amafaranga. Ariko mwene data, Imana igukiza bitewe nuko wizera. Umuntu nubwo yakugira ku musozi ka gihombe akagusengera wowe utizera, ikigeragezo ufite kizakugumaho. Ariko wowe ni wizera Yesu Kristo, ikigeragezo ufite kizagushiraho. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Turareba abantu ingero zimwe muri Bibiliya z'abantu bagiye basengera abandi kandi mu gihe gikwiriye. Umuntu witwa Yobo, dusomye muri Yobo 42 umurongo wa 10, haravuga ngo Yobo agisabira bagenzi be, Uwiteka ahera ko aramwunamura, amukiza ibyago bye, amuha ibihwanye n'ibyo yari afite kabiri. Imana idufashe cyane. Yobo amaze kubona akubiswe, muzi ko ngo yababajwe, ibintu byose bimuvaho, abana barapfa, byose uno mugore aragenda aravuga ati wowe rwose nta kindi. Yobo rero Imana ngo yaje kumukubira kabiri bitewe no gusenga, asengera abandi bantu. Ngo Yobo ngo agisabira bagenzi be, haleluya, ngo Yobo agisabira bagenzi be, ngo Uwiteka ahera ko ngo aramwunamura, amukiza ibyago bye, amuha ibihwanye n'ibyo yari afite kabiri. Imana yacu ishimwe. Birashoboka ko nawe waba ufite ukundi kuntu ubayeho, birashoboka ko nawe waba ufite ibindi bibazo bitandukanye. Uyu munsi ingorane n'amakubane byinshi ku mukiranutse. Niba ukijijwe by'ukuri uzahora uhura n'intambara. Niba ukijijwe by'ukuri uzahura n'abakugambanira, uzahura abantu bazakwanga, abantu bazagutuka, abantu bazavuga ibintu byinshi. Merutse kumva umumama ndamukunda cyane, avuga ibintu ku Isimbi TV, aravuga ngo ntabwo dukeneye ko abantu batwubaha. Yaneyemo courage cyane, kuko hari igihe dukora ivuga butumwa dutegereje ngo abantu batwemere, ngo abantu batuboneho. Niba ushaka abantu bakwemera, uzahora muri ibyo, uzahora urwana no kugira ngo bakwemere, kandi abantu ntibigeze bemera na Yesu. Niba boss wacu bataramwemeye rero, ntago twebwe bazatwemera n'umunsi n'umwe. Uzakora ibyiza mu rusengero ariko bakwange, uzakora ibyiza ku musozi ariko bakwange, uzagaburira abaturanyi ariko bakwange, uzagirira neza abakene ariko bagende bagutuka. Sinzi umuntu umwe wigeze avuga ngo umuntu reka wenda ne kubivuga kuko wenda hazamo ibintu by'amoko, kana amoko twarayataye tugeze mu iterambere ritarimo ibintu by'amoko. Umwe aravuga ngo umuntu reka mutaruke wenda umuki ngo umukizi kimwira akakigusiga. Iyo umukijije imwanda arawugusiga. Rero nawe muntu w'Imana ushaka gukora ibintu byiza, umuntu ukamugirira neza, umuntu ukamuvana aho yarari, umuntu ukamuvana mu bukene, umuntu ukamufasha, ariko n'ubundi akakwanga. Na Yesu baramwanze. Yesu yabakirije ibimuga, Yesu yahagurukije impumyi, Yesu yagendesheje abantu babo, Yesu yarabagaburiye, ariko bamuteye amacumu. Niba boss wacu rero baramwanze, bakaba bambye bakamwica, nago wowe bazagukunda. Na amprise ukorera Imana, Satana azabaguteza, Satana azakwanga icyangiro. Ariko niba uhamanya n'Imana ko muri kumwe, haleluya haleluya, Imana izabana nawe, Imana izajya iguha umugisha. Abantu bazakwanga bahekenya amenyo, ukomeze utere imbere. Abantu bavuga bataragapfa, ukomeze utere imbere. Ejo ugura imodoka ya mbere, ejo ugura iya kabiri, ejo wubaka inzu bari kureba. Imana ikugirire neza, ikomeze kuzamure. Abantu bakuvumire ku gahera, bongere bashyireho akiburyo, bongere bashyireho sinzi niba ari mushonzi, niba ari izi ntoki zose, bagende bakuvume bakora ibyo bashaka byose. Imana nayo igenda ishyiraho umugisha kubera kukiranuka. Nari mvuze kuri Yobo yuko intambara ntaho zizabura ku bantu bubaha Imana, abantu b'abakiranutsi. Nanjye mporana intambara, nkabona abantu baranutse, nkabona abantu baranyanze, kandi nkabona njyewe ndi kubana n'Imana neza, nkabona ndi kugendana n'Imana, nkabona nta kibazo mfite, nkabona rwose ndi no gutera imbere, yewe no mu buryo bw'ubutunzi nkabona umugisha urakomeza kuzwa, nkorera Imana nkabona umugisha. Ariko abantu hanze ukabona barafite amagambo, barafite ibintu byinshi, barakora ibintu byinshi. Ariko bene data, haleluya haleluya, ngo nitumara gusengera abo bose, Imana yampishuriye muri ano masengesho
ko nabo dukwiriye kubasengera. Stefano ngo bamuteye amabuye ngo arahaguruka ngo aravuga ngo Mana bababarire. Yarasenze, yakoze icyo bita gusenga, yakoze icyo bita kujya imbere y'Imana. Aravuga ngo Mana bababarire kuko batazi icyo bakora, Mana batunganye kuko batazi icyo bakora, Mana beze kuko batazi icyo bakora. N'abantu buntu arabasengera, nabo barakomeza bamutera amabuye. Mwene data, uyu munsi turi kuri intercession prayer, turi ku isengesho ryo gusengera abandi. Sengera abanzi bawe, sengera abantu bakwifuriza ibibi, sengera abantu batakwifuriza gutera imbere. Basengera, ubaramburira ibiganza, uvuga uti Mana bababarire kuko nibazi icyo bakora. Mana bagenderere, Mana bagenderere, Mana kora ibi n'ibi. Ugende ubasengera mu buryo butandukanye. Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ndagira ngo usenga cyane kugira ngo Imana nayo ikwihishurire, Imana nayo ikwiyereke, Imana ikugirire neza. Imana ishimwe kandi Imana yacu itujya imbere. Uyu mwanya turi imbere y'Imana muri ano materaniro, turacyareba ku isengesho rya rindi bita kwenteriseda. Uyu ni Mose, yarasenze yenteriseda ku bantu bari miserable, arabasengera ku bantu bari mu bibazo, abantu bari barimo bahura n'amatribulations menshi, ibigerageza, intambara. Tribulation ni nka bya bindi nk'imiraba, imiyaga, bimwe bishaka kugutwara, bimwe biba bishaka kukujyana bikagukura no muri iyi si. Hari igihe intambara zise zagukubita ukumva urarambaraye, ukavuga ati ariko Mana n'urupfu ruri hehe, basi wantwaye kamvana muri iyi mibabaro. Ariko Imana kuko izi ko uzayikorera irakomeza ikabana nawe. Reka turebe undi muntu witwa Mose, yari umuyobozi maze asengera abantu yayoboraga. Yewe we, kuba umuyobozi biragora. Kuba umuyobozi nubwo abantu dukunda icyubahiro, ariko hari igihe bigora bikavuna. Ugasanga umuntu biramuvunnye, ugasanga umuntu biramurwaje, ugasanga umuntu arara amajoro aticaye. Nge nayoboye korari imyaka myinshi, korari ndaza amajoro, korari njyana Kanyarira, korari njyana mu butayu bw'ibyumba, ndimo sengera umurimo w'Imana, nkibaza ibi ni ibiki, nkakora ibintu byiza ariko nkabona rimwe na rimwe ukabona wapi ntago biri kugenda, ntibiri gutera imbere. Mbese ukibaza Mana gira icyo dukorera. Uyu munsi rero Mose nawe yabaye umuyobozi. Umva, asengera abana b'Isirayeli inshuro nyinshi. Rimwe agasenga bigira n'ahantu aracumura pe, aracumura byamubanye birebire. Bagakora ibintu biri foolish, bagakora ibintu by'ubusazi, bagakora ibintu birenze, akabakorera ibitangaza, bagaprovokinga, bagashaka kuzana umujinya w'Imana. Mbese guprovoka Imana muri bo nibyo bakoraga gusa. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Imana igashaka kubarimbura. Mose akagenda agahagarara akavuga, yewe Uwiteka we, nubarimbura abantu bazavuga ngo ko wabakuye muri Egiputa, none ukaba ubiciye mu butayu, bizagenda gute? Mose akongera akagenda agasenga akavuga ati, Uwiteka we, nubica none bakicwa n'inzara, abantu bazavuga ko utabaho. Akongera agasenga akavuga ati, Mana nibigenda gutya uyu munsi inshuti yanjye, birashoboka ko nawe uri Mose mu rugo rwawe, birashoboka ko Satani ari kukurasa, birashoboka ko Satani ari kubarasa wowe n'umugabo wawe, birashoboka ko Satani yandase ngiye n'umugabo wanjye. Ariko uyu munsi haguruka usenge, nawe ubwire Imana uti, Mana ko mbona none Satani aturashe kandi urugo rukaba rugiye gusenyuka, kandi abantu bari bazi ko turi ibyitegererezo, kandi abantu twirirwa dupostinga, ni twebwe turi bashiri turi bashushu, ngaho gupostinga abana, ngaho gupostinga umugabo. Ejo barabona urugo rurasenyutse, baravuga ngo ikigenda we intercede ku bw'ibyo ngibyo. Intercede no ku bandi, sengera abawe, sengera ibyawe, sengera n'abandi bantu. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Mo kubara 12:13 hatwereka ukuntu Mose yagiye asenga, agasenga rwose, arasenga asengera Imana. Imana nayo ikagenda ikiza ubugingo bw'Abisirayeli, bamwe bakagwa muri ibyo bintu, abandi bakabishyiriramo. Ariko Imana igenda imwiyereka buhoro buhoro, nawe agenda yibona. Imana idufashe. Turebe Samweli nawe yasengeye Abisirayeli, baracumura, bagira mu gihe cyo gucumura. Imana idufashe, baracumura, bamaze gucumura, ariko Samweli ngo arabasengera. Imana idufashe, ngo abwira Imana, ngo aravuga ngo, Mana tubabarire, inkuba ze kutwica, babarira abantu rwose, imirima yere,
Imana yarabateje inzara, yarabateje n'ibindi bibazo. Samweli wa mbere 12:23. Imana itwereka ukuntu Samweli nawe yagiye yenteriseda kubera ubwoko bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Nawe rero tumaze kubona abantu bagiye basenga. Yobu we yanasengaga agasengera n'abana be. Abana be bakajya mu kwineza, bakajya mu mabuwate, bakajya gukora urugoma n'abandi. Ariko Yobu ni mugoroba akagenda akajya mu nzu agasenga, akavuga ati Uwiteka, nanjye ndasenze, nsengeye abana banjye, nsengeye inshuti zabo, nsengeye. Agasenga. Uyu munsi twigane Yobu, twigane Mose, twigane Samweli, natwe tuzabona umugisha w'Imana. Imana ishimwe cyane. Na Yesu yarabikoze muri Mateyo 5:44, muri Luka 6:27-31, na Paulo arabikora mu Baroma 12:14, no muri Petero wa mbere 3:9. Hari aho Yesu yavuga ati Mana ubabarire kuko uyu munsi ntago bazi ibyo bakora, ariko bababarije. Imitima yabo iratakaye, ni ibibazo kuri bo. Bababarire. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Nshuti mwene data, turi kumwe, turagira ngo dusenge. Rambura amaboko yawe, urambura ibiganza byawe, sengera mwene so, sengera mwene data. Tugiye gusenga, dusengera abarwayi. Imana yampaye impano yo gukiza abarwayi niga muri segonderi. Imana avuga ngo buzajya usengera bazabye bakira mu izina ryanjye. Ngwaye impano yo gukiza abarwayi, ngwaye impano y'ubuhanuzi. Imana ibizo mpano. Hari periode yagezeho impano z'Imana zidakoreshwa muri njyewe kubera kuba umunyetoro, kuba umunyedine, ukuvuga uti genda umuririmbyi, ukumva urahatayira muri iryo repetition kuririmba n'ibyo imihango y'idini, ngaho muri nyobozi kugenda mu materaniro ugataha. Ariko uyu munsi Imana iramamagara kugira ngo impano zose zikore, impano zose zikoreshwe kugira ngo nawe ubashe kubona umugisha w'Imana. Ndagusengera rero, tujye gusengera abarwayi, tujye gusengera abafite ibibazo bitandukanye. Nkunda gusengera abantu batandukanye, ngasengera abanyamadeni, ngasengera abafite ingorane z'ubyo, nubwo mba ntazi ibibazo bibarimo, ariko nkabasengera. Nawe rero ngiye kugusengera. Zamura icyifuzo cyawe ufite imbere y'Imana. Uyu no munsi wo kwenteriseda kubera ibyifuzo byacu bitandukanye. Ndagira ngo nawe uzamura ibyifuzo ufite, ubizamurira imbere y'Imana. Imana nayo irakubona, Imana nayo irakwiyereka, Imana irakwigaragariza, Imana iragufasha, Imana iraguha umugisha, Imana irabana nawe mu izina rya Yesu. Data, ndagushimye, ndaguhimbaje, nguhimbarije ko ukiranuka, nguhimbarije ko wera, nguhimbarije ko uri umwami. Ndahangaha mwami, ndambuye amaboko, nsengeye abantu bose bafite ibibazo, sengeye abafite gukiranirwa gutandukanye, sengeye abanyarwanda, sengeye abanyamahanga, sengeye isi yose mu izina rya Yesu. Girira neza ubwoko bwawe, girira neza itorero ryawe, ubagirire neza. Ndasengera imiryango, abagore n'abagabo bubatse, turabasengeye mu izina rya Data wa twese. Turasenze kugira ngo bagirire neza, turasenze kugira ngo biteho. Haleluya. Imbabazi zawe n'urukundo rwawe nibibe kuri bo Mana, ubuntu bwawe nibibe kuri bo. Ndakwinginze kugira ngo mwami wite ku ngo muri iki gihe zifite ibibazo. Hari ingo zirimo amakimbirane, hari ingo ziri guhungabana, izo ndazisengeye mwami kugira ngo ugende uzigeremo mu izina rya Yesu. Gera muri izo ngo ugira ikintu wakora, abantu bawe bubaka ingo kandi zibe zihamye, ubafashe mu izina rya Yesu. Ndagushimye Data, nsengeye mwami igihugu cyacu kugira ngo ugihe umutekano, abayobozi ukomeze kubaha ubwenge, iki cyorezo cya COVID gicika burundu mu gihugu cyacu, utugirire neza, ubukungu buzamuke, iterambere rizamuke, abantu bawe bumve ko baguwe neza muri iki gihugu turimo waduhaye cy'u Rwanda mwami, kandi abari kugirira n'isi yose udukize ibyorezo, ahubwo mwami utugirire neza. Dusengera abavuga butumwa bo mu mahanga yose ndetse no mu gihugu cyose kugira ngo bagirire neza. Mana, basange amatorero atandukanye, abagabo, abagore, abasore, abo wahamagaye, ama ministries, ama church, abo bose, amashuri
y'amateoloji turabasengeye mwami kugira ngo bagirire neza. Dusengeye abantu muri iyi si, muri iki gihugu cyacu badukurikiye barezareba iki cyigisho mwami, bafite amadeni mu mabanki, turabasengeye kugira ngo ugende ubishyurire, kubera ko watwishyuriye ya myenda. Umuririmbyi yararimbye ngo yanyishyuriye ya myenda ngo atumanera de. Iyo myenda rero ntabwo twishyurira imyenda y'ibyaha gusa, ahubwo twishyurira n'imyenda n'iy'amadeni, ukatwishyurira n'imyenda yindi, abantu be kuturunguruka, abantu be kudufata ukundi, utwishyurira imyenda. Abantu bose bafite amadeni ubishyurira imyenda. Nsengeye abantu babuze amazu, badafite aho gutura, abo ndabasengeye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mana yacu, abakeneye amazu yabahe, abakeneye aho batura habahe, abakeneye kubona amafaranga y'ubukode mwami uyabahe mu izina rya Yesu. Babona ubukode, abubatse inzu zigahera aho ngaho ubaye kuzirangiza zose zirangire mu izina rya Yesu. Ndasenze kugira ngo ukomeze kwigaragaza, ndasenze kugira ngo ukomeze kwiyerekana. Nsengeye abarwayi, nkoze ikiganza mwami ku burwayi ubwo ari bwo bwose, ngikora kuri uyu mubiri wanjye. Ndagira ngo umuntu wese udukurikiye akoze ahantu arwaye, akoze ahantu ababara, akire mu izina rya Yesu. Abarwaye imigongo, abarwaye ibifu, abarwaye imvune, abarwaye gutaka ku buryo bwose, turabasengeye mu izina rya Yesu. Abarwaye za kanseri, abarwaye imyijima, kanseri y'amabere, kanseri y'umwijima, kanseri z'amapankreya, kanseri z'uburyo butandukanye, turazisengeye mu izina rya Yesu kugira ngo bagikora ahantu baribwa, bacumva ubutumwa, bacumvira isengesho, ubakize mu izina rya Yesu. Turabasengeye Data wa twese uri mu ijuru kugira ngo bagirire neza. Nsengeye aba businessman, abantu bakora business zitandukanye, nk'abakora imirimo nk'iyanjye, bakora imirimo yo gushora kugira ngo bunguke. Ndagira ngo uze mu mishinga yacu, uze mu mishinga y'abantu b'abacuruzi, Mana imishinga yabo yinjiremo. Abari barahombye bagiye guhambira, bagiye gufunga, abo bose mwami nsengeye business zabo kugira ngo zongere zikore. Abari bamwami bamaze gukinga imiryango, bakaba barebye iyi Impuhwe TV, Mana bakaba bareba social media zanjye, ndabasengeye kugira ngo wongere ukingure iyo miryango mu izina rya Yesu, bongere babone imiryango yabo yuzuyemo ibicuruzwa, bongere babone amasoko. Abari barananiwe n'amasoko barayapiganiwe uyabahe, abari barayabuze uyabahe. Mana bafite ubucuruzi butandukanye, amaresitora, amagaraje, Mana ibinamba n'ayandi yose, amasitasiyo, aya mabizinesi yose, amashuri n'ibindi, ndayasengeye kugira ngo uyageremo. Umuntu wese uzareba iki kiganiro azamenye ko yahuye n'umukozi w'Imana. Umuntu wese uzareba iyi Impuhwe TV azamenye ko yahuye n'umukozi w'Imana. Wongere umugirire neza mwami. Sengeye amaperimi yaheze aho ngaho, abantu baryamanye amaperimi batabona ibyo batwara, batabona akazi, abo bose ndabasengeye mwami, bakirambura ibiganza byabo bacyumvira isengesho. Ndakwinginze kugira ngo ugende uzikoreho, nzikuye mu mifuka nzijyanye mu mihanda. Mwami Mana yacu baha akazi gatandukanye. Sengeye amadiplome y'abantu bicaye mu izina rya Yesu. Umuntu uzakurikize mu izina rya Yesu akaba agiye kugikurikirana, akaba agiye kucyumva, mwami Yesu Kristo, diplome zari ziryamye turazisengeye kugira ngo zibyutse, utanga akazi gatandukanye mu izina rya Yesu. Dusengeye ayo madiplome, tuyavanye mu nzu tuyajyanye mu mabiro, tuyavanye mu nzu tuyajyanye mu makampani, tuyavanye mu nzu tuyajyanye mu mabanki, tuyavanye mu nzu tuyajyanye mu mirimo itandukanye, mu mashuri, ahantu hatandukanye hose. Diplome z'abantu bari kureba iyi Impuhwe TV bakaba badukurikiye, zari ziryamye mu nzu tuzikuyemo mu izina rya Yesu. Turakuraho imigambi yose y'abadayimoni ku buzima bwacu, turakuraho abadayimoni bose, abadutera icyangiro, abadutera kwangwa n'abantu, abadutera mwami ko abantu batubona nabi. Duhamagaye igitinyiro kuri twebwe. Dusengeye abantu batewe n'ibyangiro bakaba badakundwa na gatoya, abadakundwa n'imiryango, abadakundwa n'inshuti, abadakundwa n'abavandimwe. Tubazimanuyeho igikundiro, abakobwa batabona abasore babarambagiza, abo ngabo mwami turabasengeye. Abamako y'abapfuye inshuro nyinshi turabasengeye. Abo Satani yashyizeho icyangiro tukibakuyeho mu izina rya Yesu. Dusabye imigisha yawe kugira ngo ibe kuri bo. Abasore bagumiwe aho ngaho babuze mwami uko bazana abagore turabasengeye. Abareba bakabona ari kure cyane, tubaramburiyeho imigisha yawe kugira ngo bagirire neza mu izina rya Yesu. Kora imirimo mwami tugisenga, ugende ukore ku bantu bawe bose. Icyubahiro cyawe, inyenyeri yawe yo mu ijuru imanukire ku bantu bawe, tukubone mwami.
murakoze, ndagushimye, ndaguhimbaje ko wumva, ndaguhimbaje kukiranuka, ndaguhimbaje kubana natwe kandi kugiye kutugirira neza. Icyoro no gukomera bibyo mu izina rya Yesu urakoze. Amena. Yesu abahe umugisha.